Mu gitondo cyo kuri uyu wa gatatu nibwo amakuru yaje kuba kimomo ko nta muhanga Ramazan w'imyaka 25 yateye icyuma mugenzi we uzwi ku izina rya Manweli babanaga mu mudugudu w'umwe mu kagari ka Kabayizo mu murenge wa Gitega. Ubwo twageraga ibi byabereye bamwe mu baturage baganiriye natwe badushimangiriye ko kugira ngo uyu musore afata imwanzuro wo gutera icyuma mugenzi we babanaga mu nzu ngahanini byaturutse ku ikoreshwa ry'ibiyobyabwenge biri mu rumogi n'inzoga zituruje ubuziranenge ngo ikindi akaba yamuteye icyuma nyuma yaho bari basangiye ngo Manweli agatahana indaya undi yataha nta mukingurire mu gitondo ubwo yaraherekeje iyi ndaya akamwa ku rufunguzo bakavugana nabi ibyatumye yizibukira icyuma akakimucumita mu mutima. Ura muhungu babanaga amwita Manweli ureba giteye basangiye amaje gusangira araza mu gitondo ati wowe wajyanye n'indaya undaza hanze mereza urufunguzo rwanjye uri ati nawe banze umereze ibintu byanjye wari umfitiye ati nyirabyo nguhaye ati wowe ndaje hanze ati namaze ati basi mu rufunguzo yo kwiryamira uyu ura muhungu bateye icyuma arabyanga abyaza aravuga ati shire twigende barazamuka bageze urufunguzo niwo bateye icyuma bateye icyuma atamuteze imbere kwa minani ura mungu amuteye icyuma namubwira ati usubona warangira mu ryo nyinshi agenda nakwica ati wanyica tuke ngabikore niba wanyica ati ndaje mwereke ura muhungu amera nkaho yigende ura mungu aragenda iyo ndaya ayigurira novida ya ji amaje kuyigurira ji iyo ndaya irigendera arayiherekeza ayitegera moto wariye arazamuka akimara kuzamuka ura muhungu atamubwira ati ngabyo wambwiye ngaho ubikore ati ngiye kubikora ati ngaho ubikore ati amufata mu mashati ati mbikore sibikore nubwo uwo muhungu wese akura gutya mu kantu ka envelope yari afite ahita agaca atakuramo icyuma ahita akimutera ajya kumutera icya kabiri bariya bagore baracuza ariye uriya bita Mary ahita avuza induru. Uwitwa Ramazani yari yasinze ahamagara mugenzi we babanaga mu nzu amwaka urufunguzo asohotse agiye kurumuha mu gihe bahagaze agiye akoraza mu mufuka agiye kumuhereza urufunguzo ahise amutera icyuma cyo munsi y'umutima. Undi mugenzi we babanaga bamukurikiye ngo bamufate undi mugenzi w'ababanaga atega bari bamukurikiye habaho kugenda gakeya narindi mu bantu bamukurikiye sohotse nirukanka duca muri dobandi turamanuka tugera ku isoko ryo ku bazunguzayi hariya tuhageze yinjira muri ruhurura mbwira abantu bose bari bari aho ntimundebere kuri ruhurura nimo umuntu yinjiye amaze kwinjiramo ngiye ngarutse kureba umuntu yari ateye icyuma kuko nari ngiye mpuruye ntazi uwateye icyuma ukuntu ameze ndagaruka nsanga undi aryamye mu muhanda nibwo nsubiye hariya hepfo mbwira abantu bari bahari mwe kukuraho bino biraro bya ruhurura dushake mu muntu ubwo ni urumogi rwa murenzi niki urumogi aba yabivanze n'urumogi rwa murenzi nyuma yo kumukubita iki cyuma akabona birindutse mu muhanda rwagati ngo yapfumijemo kugira ngo ahungire muri ruhurura ariko abaturage bamubera ibamba bamukuramo bamuta imusozi inzego z'umutekano nazo ziba zirahageze atangira kuzirwanya ubwo ndamuterura mushyira hejuru aruhurura amaze kumushyira hejuru aruhurura inzego zishinzwe umutekano ziraje zihageze bakimwambika amapingu arwanye nabo amapingu ya mbere arayaca ayaciye nanjye ndasimbuka kubera ko nabonaga inzego zishinzwe umutekano navuze ntihatagira ikindi kibazo kibi musiga aho ngaho ngaruka kureba aho yateye icyuma ubona ikibazo cy'urugomo ruri aha ngaha giterwa n'iki ucyakimuka gute ikibazo cy'urugomo kiri aha icya mbere giterwa n'ibiyobyabwenge tabi inzoga n'uburaya buba aha ngaha ariko ikibazo kiri aha ngaha kirakomeye gisaba inzego zishinzwe umutekano zikomeye kubera ko niho banywera urumogi niho banywera itabi ikindi utwo tubari twacu turara dukora ariko urabona yari ihebye kubisa fandi migeri nyico mbonye kuna fandi amezi yamukubise mva ahantu bahari ahubwo ntamukwa bukora ngo abo bantu barimo yarwanyije inzego z'umutekano yanduza uriya mupolisi reba ipantaro y'ukuntu isa reba gufata umuyobozi nk'aka gucira ibikororwa akajya atanga ngo faka atanga faka ibitutsi bikabije bose bamushyira muri gereza ya wenyine yavuze ngo njyewe ngo nta kibazo ngo nanjye ngo mabanjye ngo polisi zapfuye ngo yapfuye zimurashe ngo nanjye nafashe umwanzuro wo kuzajya nica abantu akabwira fane ngo faka ngo wowe ngo ngufashe ngo nk'ubu ngubu ngo imana imbabariye ngukacika ngo amapingu ubwo nibwo wahita umbona urumva ngo njyewe ngo ndi umwana w'igikondo ngo nzapfira igikondo gusa iyo mwumva umuntu afite umutima nk'uwo nguwo ejo n'ubundi baramujyana umutima wari kumeze n'ubundi yagaruka akagaruka yica abantu byanga bikunda urumva byiza rero uko abandi bafata umwanzuro n'ubundi
umuntu mubi mu bantu miliyoni zituye mu Rwanda avuyemo rwose ntago abantu bahomba buryo ntago ari umuntu mwiza nta kintu cyiza bari mu Rwanda. Abaturage bakomeza bavuga ko ikibazo cy'ubwiyongere bw'ibiyobyabwenge bigaragara muri aka kagari muri uyu murenge wa Gitega ndetse na Muhima ari kimwe mu bikomeje kuvutsa umutekano abaturage bagasaba ko bakagombye kuzajya hakorwa imikwabu yo gufata amabandi nk'ayo. Ngo zimwe zabiri n'itanu za turuwasa ikindi noneho basenye cya hafi yose ibirara byose byashiriye mu Muhima byigiriye mu Muhima ngo hari aho bita mu mazi uratambuka bakagushikuza telefone ndetse no kugukora mu mufuka urumva ubu nta muntu ukizinduka agace mwaka kayira mayoneza ahangaha mukwiye kuzifatira imyanzuro aho basenya ahantu hose ibi birara byikubiye ahangaha niyo byimukiye ahangaha turahita bakatwambura amashakoshi amafaranga ubwo nta muntu ukizinduka noneho kandi n'abantu ntabwo bagutabara kubera iki biba ari ibirara byinshi bikaduhurizaho nk'ahantu kandi izo dundu ubwonko ubwo buroga birirwamo izo tineri izo ki hari utwarana tw'udukoga twigize indaya natwo baririrwana mwakabiciye nk'ahantu bamuteye icyuma iyo abantu badahura bamufata yari yinjiye mu kiraro bagenda bakuraho imbaho asesera paka abantu barahura bose bakuraho imbaho avamo. Ku murongo wa telefone twagerageje kuvugana n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gitega kugira ngo atubwire nimba hari ingamba zigiye gufatwa mu guhangana n'ibiyobyabwenge birimo urumogi inzoga z'inkorano zigaragara muri aka gace nicyo bagiye gukora mu rwego rwo guhosha urugomo nkuru atubwira ko ari muri konji y'akazi iteganywa n'amategeko. Hagize urundi rwego rudutangariza icyo rugiye gufata ku ngamba zo guhashya ibiyobyabwenge bigaragara muri aka gace byo bifatwa nk'intandaro y'urugomo rwa hato na hato tukaba tuzabigarukaho mu makuru ya cata. BTN TV mu murenge wa Gitega mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valensi papi. Mu rukinga nijoro mu masaha 9 narabyutse nsanga nawe nyina avuye hanze tubisikana nawe nanjye njyayo nawe ajya aryama. Uwimana Jacqueline umwana mukuru muri uyu muryango w'abana batatu basizwe na nyina nyuma yo kwiyambura ubuzima yiyahuye mu kiyaga cya Mugesera naho ise akaza kujyanwa muri gereza bagasigara ari bonyine avuga ko yatunguwe no kubyuka isa 11 agasanga inzu babamo irangaye nk'aho baraye badakinze kugera ubwo yagiye kureba umwana muto muri uyu muryango akamubura mu cyumba yari yarayemo bagatahwa n'ubwoba ko yaba yiyahuye nk'uko byagenze ku mubyeyi wabo ibyatumye biyambaza ubuyobozi nk'uko abitangaza. Kuvugwa n'ubwo umwana nongeye kumubona ko nahise nsinzira ubwo bwarakeye nikanguye mbyutse mbona urugi rwo mu gikari rurarangaye ngira ubwoba ati ko umuntu yikwavuye kuri wese ukasiga udakinze urugi nzi ngo araryame noneho arangije nkabakabye kuburi mbona nawe umwana uhari ndahamagara cyane mbajije muri umunara ngo atari kuri tuwarete ngiye kuri tuwarete nawe ndamubura nibwo nitabaje umuturanyi ndamubwira ati mutuye ndamubuze twese ubwabura twica tucaka iby'ingenzi byo kuba wenda dutekereza ko twatekereje nabi nyitwatse yaba yagiye ku kiyaga bimeze bite. Nkusi Theoniste ushinzwe umutekano muri uyu mudugudu wa Rukumberi mu murenge wa Rukumberi mu karere ka Ngoma avuga ko muri urwo rukerera yaje guhuruzwa n'aba bana babiri bavuga ko babuze muri umuna wabo muto baba ubuyobozi ndetse n'abaturanyi bagatangira guhanahana amakuru kugira ubwo hamenyekanye ko umwana ari kwa Umuhoza Sandrine akaba nyina wabo utuye i Kigali. Ntekereza ibintu byinshi se yaba agiye kwiyahura nk'uko mama we agiye kwiyahura nahise mpamagara sosiyali w'akagari noneho mpamagara na ribu wo ku murenge muha raporo ndamaze wamenye ko ikibazo twagize mu mudugudu wacu ubwo nibwo twashakishije mu baturanyi turabaza hose nibwo batubwiye ko bageze no mu buyobozi hanyuma tuza kumenya yuko abayobozi baduhumurije yuko umwana yabonetse ari kwa nyina wabo. Nyina wabo uwo ngowo umwana agiye i Kigali none se ntabavugisha nta kintu abamariye ni Minervare ni uyu nguyu wikonsoma akayishaka nyina wabo nyine yabafashe nk'uko afungisha se nta kintu na kimwe ajyabamarira kuko niwe baburana niyo mpamvu tuvuga yuko niwe uburana na se tujya no mu rubanza niwe uhagurukaga akavuga ko se waba bana ari uhemuka niyo mpamvu tuvuga ko ari umufungisha.
twagerageje kuvugana na Sandrine Umuhoza kuri ubu dafite telefone usanzwe gukora akazi k'ubusekirite mu mujyi wa Kigali ntibyadukundira gusaba abakoresha badutangarije ko bagiye kudufasha kuba twamugeraho umuvugizi w'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB Dr. Murangira Thierry nyuma yo kumuha aya makuru akatubwira ko agiye kubanza gukurikirana ese abo bana bitwa bande abo bana umwitwa Uwimana Jacqueline niwe mukuru muri bo mu butumwa bugufi yadushubije kuri WhatsApp yatubwiye ko umwana atatwa wahubwo yijyanye kuko byavugwaga ko hoherejwe moto ivuye I Kigali igatwara uyu mwana mu gicuku ndetse ko aho umwana ari hazwi mu gihe Uwimana Jacqueline avuga ko nta na nimero ya nyina wabo bafite ko na nimero bafite atari ya Sandrine ahubwo ari y'umukoresha we natwe twakoresheje Jacqueline akavuga ko ubu bahangayikijwe na murumuna wabo mutoya udahari kugeza amagingo ye biratubabaje cyane kuko uyu muntu aduhemuke nagaruko abarisobe ari ukutubabaza cyane kuko twa tumaze kwihuza nk'abana nyine twarakiriye ubuzima tubasha kutunyurwa n'ibyo dufite aho kubiza isaha turahangaze naho papa arahangayitse kubona papa yumva ngo umwana naga ari mu rugo kare adusize turi abana mu gihe biri budukundire kubona Umuhoza Sandrine ku murongo wa telefone mu makuru yacu ataha tuzabagezaho icyo avuga kuri aya makuru ibarushimwe biwuki Kevin Christian BTN TV mu karere ka Ngoma mu burasirazuba bw'u Rwanda.